Ahari kubera ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ariho hose haragaragara abajyanama b'ubuzima barimo guha abantu amazi. Abantu bari ku zuba kandi bashobora kuhamara umwanya munini, ariko barimo baravuga ko kubaha amazi birimo gutuma bongera kugarura imbaraga zo gukomeza gukora ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi. Nari mfite inyota. None baguhaye amazi. None bamuha amazi. Urakoze cyane. Ndanabyina rwose nishimye, mfite ibyishimo byinshi n'amazi yacu meza cyane. Gute? Kugarura imbaraga ututu. Cyane, mfite imbaraga nyinshi. Bwira nyine ko bigenze bite. Nibyo rwose, kananayamaga byiza rwose. Kugarura imbaraga. Dufite imbaraga nyinshi, twaje n'ibyishimo byinshi. Kashimo. None Oya, mumpa ukungica, ariko murangamiye ntacyo naba, kuko naje nabyemeje, kuko nje kureba umubyeyi wacu wadukuye mu kangaratete. None ubonye amazi yo kunywa meza. Mbonye amazi yo kunywa kandi waduhaye. Inyota yari ikwishe. Inyota yari inyishe cyane, none ubu ngubu ko rwose irashize. Urumva imbaraga zigarutse. Akabaraga karagarutse cyane kabisa. Ndumva mu buzima bwanjye rwose hasubiyemo amahumbezi ashoboka. Ngiye gukomeza namamaza umukandida wanjye Paul Kagame. Nyakadoho turebe unasoma ku mazi. Ngomba kugacinya nishimye cyane, nanasoma kutumva. Urakomeje rero ibikorwa byawe. Ndakomeje ibikorwa byanjye byo kwamamaza muzehe Paul Kagame. Ndishimye cyane, ndishimye cyane kubera yuko nta muntu ufite ikibazo cyo kubura amazi aha ngaha. Niyo mpamvu rero twishimye, twishimiye iki gikorwa cyo kunywa amazi. Abajyanama b'ubuzima barimo gutanga amazi, baremeza ko amazi ari bugere ku baturage bose bitabiriye ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi. Amazi meza asukuye, amazi arimo siro. Nta kibazo agomba kugira, cyane ko n'udukoresho turi gukoresha ari guhita ko nta muntu uri kutunywera ari babiri. Arabageraho kubera ko bafasha abajyanama b'ubuzima bose bo mu karere ka Nyamasheke, bamwe bari mu timu hirya hose hose hari abantu, nta muntu ushobora gutaha atanyoye amazi. Uwo ari wese ari kuyakenera akamugeraho. Amazi arabafasha kubera ko abenshi ubu ngubu bafite umwuma, harimo n'abazindutse baje nijoro, ariko amazi nibayanywa arabaha ubuzima, mbega burakomeza ku buryo turava hano nta kibazo bagize.